Naciye hagati y'abahungu babiri, umwe yitwa Kayiranga, we twari duturanye, undi yitwa Bugingo, sinzi nimba abana baho. Noneho nabaciye hagati, rya kote nararyiyambuye kugira mbashe kwiruka ndarikenyera, nsa nk'urikenyeye. Noneho mbaciye hagati, ko bari bafite imperi n'imihoro, bafata ikote, bafashe ikote ku bw'amahirwe yanjye riba ririnyufuye, bararisigarana. Ya nk'ibibagezeho ibagezeho imbere igitambo barayitema. Ubwo njye nahise manuka niruka, ngenda nsimbuka imirambo, nsimbuka imikoki, ndagenda nyihisha hasi mu mazi mu ruzi rwa Muhazi. Ari ijambo rimbwira muri Yesaya 50 umurongo wa 7 avuga ngo kuko umwami Imana izantabara, ngo nicyo gituma ntamwara, ngo nicyo gitumye nkomera. Noneho nongeye ndakubwira ngo ukuzaba cyangwa se nta kintu na kimwe gishobora kukubaho Imana itagiteguye, itanakizi. Iyo uzakira ibibizi niyo uzapfa ibibizi. Noneho uko nagahagaze hagati ya mirambo, urumva nta kurya nta ki, iyo nagiraga inyota narasamaga amazi akanjya mu kanwa. Iyo nabaga ndi mu nzira nko mu bihuru cyangwa n'ahandi, wagiraga umugisha wabona ikiziba ukayoza amashyi ukanywa. Noneho uko bagateye bya bigori, amabuye, ibikaju, haje inzoka nini. N'uyu munsi iyo nyitekerejeho nibwo noneho ubumuntu bugaruka n'ubwoba bukaza, nkumva ngize ikibazo. Haje inzoka nini cyane y'umukara nini, ifite ibirokorokwa ahantu gutya nko mu gatuza, birereta by'umutuku bitukura kurenza iyo shati wambaye. Noneho yari umukara tsiriri, irazamuka izamura ijosi, barayibona. Bayibonye bavuze induru, bariruka baravuga ngo nibundi ni mu mureke, ngo dore Inyenzi mugenzi we, n'ubundi bari kumwe, ngo nitamwicira mukize. Hanyuma ngumamo, ya nzoka yari inyeganyije rimwe gusa, igishanga kirahubangana. Kimaze guhubangana, inzoka niba ari amatsiko yagize ntago mbizi, niba ari Imana yikoresheje simbizi. Bamaze kugenda, ya nzoka iraza, yaraje isa nk'imanuka ruguru aho ndeba, namanuka iraza, iraza irabyindi mikanuye, yari ifite ijisho ku buryo nukuvuga ngo njyaho narindi nari namaze kugwa nk'ikinya. Iraza neza, izana umutwe iwushyira hejuru ya wa murambo uri imbere yanjye, kuko umurambo wari uri mu giti ubambye. Reka dutangire tubasuhuza. Uru ni Urugendo TV. Ikindi nkubwira ngo kugira ngo dukomezanye, urugendo rwacu rwatangiye ni ugukora subscribe, ikindi ugasangiza bagenzi batabashije kubona ubutumwa bwiza tuba twabagejejeho izi nkuru. Uyu munsi urugendo rwacu rwatwerekeje turi Iburasirazuba, ni mu karere ka Kayonza, turi Igahini, ni hahandi dukunda kujya, ni ukugira ngo tujye tubashakira ibintu bizima bya bindi muba mukeneye. Kuri kamera murabona muma mushima Imana. Amakuru yanyu ni meza. Amazina nitwa Niyonsaba Hasina Dorukasi. Afite akazina keza. Dorukasi niwe tugiye kuganira, niwe ugiye kudusangiza ku buhamya bw'ubuzima bwe. Ibyo byose hari urugendo rw'ubuzima yanyuzemo, ariko nanone hari icyo yishimira akavuga ngo Imana hari icyo yamukoreye. Ku badukurikiye, Dorukasi atuye he? Ni twibwire nyine ku bantu badukurikiye kugira bakumenye neza. Narakoze cyane. Ntuye muri uyu murenge wa Gahini mu karere ka Kayonza, mu kagari kitwa Urugarama, umudugudu ni video, ariko ntago ariho mvuka. Aho mvuka bwite nyirizina, aho navukiye mu cyahoze ari komine Muhazi, ubu ngubu ni akarere ka Rwamagana. Urabyumva rero, ni Dorukasi tugiye kuganira, ariko none ni mama nde atari Dorukasi? Nitwa mama Keza. Keza ni umwana natoraguye, bakunda kumunyitirira mama Keza. Amutoraguye afite ukwezi, ubagejeje mu myaka 4. Ni Dorukasi rero muramyumva, afite n'umwana yatoraguye, ariko nanone ufite n'abandi bana bawe? Mfite abana b'impanga babiri bari iwabo, ariko ntago tubana, ariko bari iwabo. Iwabo ni he? Kwa sekuru cyangwa kwa se.
Ati kwa sekuru. Turi kwa sekuru tuye kuganira. Ugiye kudusangiza ku rugendo rwawe rw'ubuzima. Rwo buryo wavutse no buryo wakuze. Nibyo ugiye gusangiza ku bantu badukurikiye. Ikaze. Murakoze cyane. Uko nabwiye nitwa niyo saba hasina Dorukasi. Navukiye mu cyahoze ari komine Muhazi Segiteri Kabare Serire Rukoma. Navutse mu mwaka w'1983. Hanyuma ndakura nkurira kwa sogokuru. Hanyuma maze gukurira kwa sogokuru nakuze ndi umwana mu rugo mbona ari njye mwuzukuru hari. Maze gukura igihe kiragera urumva nyine nkomeza na primaire n'ibindi ariko ntago nabonaga mama. Ntago nigeze mbona mama. Mama namubonye niga nko mu mwaka wa kabiri primaire. Mama yari yarashatse ariko urumva nge ntago nari mbisobanukiwe neza nyuma nyogokuru aza gupfa twabanaga nyine kuko sogokuru we namenye ubwenge atariho ariko nyuma gatoya hari musaza wa mama yarahari yaranashatse ariko ntabwo nari nza makuru nari inkunzwe mu muryango nteta cyane ko ari n'umuryango utanasenga baraguza baterekera bakora ibintu byose ariko nari inkunzwe burira muri icyo kigare rero igiye kiza kugera genocide iratangira genocide ibaye ku itariki 14 z'ukwezi kwa kane nibwo papa twongiye guhura kuko mbere itangira ku itariki 6 ntago twari kumwe no muri ayo matariki yandi bamwe bari bagiye igishari abandi kuruzi abandi mbese twanyanyagira byumva hanyuma noneho itariki 14 ndabyibuka naragiye ngeze hari insinda ahantu hari hari ibigega by'imyaka numva umutima urambwira ngo subira inyuma ndeba hirya ndeba hino mbura ahantu nanyura ariko niyemeza gusubira inyuma nari mu myaka mu kigero cy'imyaka 11 subira inyuma ndagenda nca ahantu mu ntoki ngera ku matongo y'iwacu nicara ahantu mwikaho twe dufite ikawa nini nini cyane ibintu byari byeza ari byinshi ntoki zarabaye amajuri hanyuma noneho nicara mwikaho kaho amaze kuyicaramo nagiye kubona hirya yanjye mbona umuntu arahicaye ndikanga nikanze arambwira ngo humura numva ndatuje kuko icyo gihe nta jambo humura twari dufite cyane ko nari n'umwana nibaza ngo kuki hariya twebwe badutwikiye kwa runaka babatwikiye ahandi ntihatwitse ese kuki twe turimo guhunga twirukanka tujya mu bihuru abandi bari mu mago yabo batetse birancanga ariko numvise ijambo rivuga ngo humura numva ntujemo gakeya nkebutse mbona ni papa mbona ni musaza wa mama hanyuma yaranyegereye nari mfite imbeho nyinshi nari niziritse igitenge mu nda cyo mama yari yarampaye dusezeranaho hanyuma birangiye aranyegera yiyambura ikoteri yambaye arari impanda ryifubika asigara yifubitse imipira ibiri arangije arambwira ngo mwana wanjye ikingaruye nagira ngo nkubwire ibanga rya nyuma papa rero twaraganiriye nyine nka muyomba wanjye yarankundaga cyane cyane kuko igihe kinini yakundaga kunyegera akambwira amabanga menshi y'umuryango akambwira ati mwana wanjye ujye ukomera hanyuma rero buriya uko uzabaho Imana ibikuzi nta kintu na kimwe gishobora kukubaho Imana itagiteguye arangije arambwira ati ikintu kingaruye gikomeye kuruta ibindi nari mfite umubabaro ko nshobora gupfa nta kubonye ngo nkwibwire noneho njye nkibaza ngo se aranyibwira gute kandi nsanzwe muzi ubwo arangije arambwira ati wakuriye muri uyu muryango wakuriye muri uru rugo twarabanye mwana wanjye ariko ntabwo warunzi arambwira ati nubwo wakuriye muri uyu muryango burya ndi papa wawe ni njyewe so ukubyara uri imfura yanjye ntabwo ndimo kubishyikira kuko numvaga ntegereje kuzabona undi papa kandi numvaga nzabaza mama kumbe mama we muri iyo minsi yari yarahari yari yarahaje umugabo we n'abamaze kumwica muri 90
nawe bamwishe yo kuba muziza yuko yari ikitso cy'inkotanye hanyuma rero arambwira ati ninge papa wawe nge wakubyaye nta kundi bigomba kugenda wihangane mama wawe nabikwemerera akabikubwira uzabyakire mukundane nabiguhisha kandi nabwo uzabyakire ninge so ningewe nyokorome ningewe so wanyu mbega nawe urabyumva urumva na mama ni shangazi ni mama ni anti mbega nibi ni gutyo ni byose hanyuma arangije aramfubika maze kumfubika gusobanurira uko byagenze nguvuke yaransobanuriye byinshi yambwiye ko we na mama wanje bavindimwe umwe yakuri barakurikiranaga mama vutse 59 papa vuka 57 hanyuma mbwira ko baje kumzarana bavukana ari babiri baronsibere rimwe bavukana harabo mu rugo rumwe hanyuma rero namubajije akantu gato ndamubaza ngo kubera iki mutabanye namubaje nk'umwana arangije aransobanura ambwira ati ntago bizari gukunda twakoze amahano ambwira ati wavutse uri ikibazo uvuka witwa ikibazo witwa ishyano mu muryango arambwira ati mu muryango w'abasindi babanyiginya ntago byari kuvamo hanyuma ambwira ko mama bahise bamutorongeza bamujyana kumushyingira handi hantu afite inda bamaze kumushyingira handi hantu birangiye ngo yagiye afite inda y'amezi 5 maze kugenda afite inda y'amezi 5 hanyuma agezeyo urumva amezi yarenzeho gatoya arabyara harenze amezi 4 abarabyaye abyaye wa mugabo bamushyingiye kubera kumupfunyikira amazi aramwirukana none amaze kumwirukana ubwo ngo yamwirukanye njyewe ngejeje umwaka umva umwana w'umwaka bafite nk'utwinyo wenda tubiri hasi tubiri hejuru none ngo umugabo ndebe intoki nga ndebe ibirenge ngarangije avuga ngo uyu mwana nubwo afite amazuru magufi ariko ngo ntagarwa mu bwoko bwacu ngo ntabwo ari uwacu aramwirukana aragenda rero nabwo urumva angarukanye wabo kandi urumva havuye atwite bamutorongeje kuko yatwite yagikoze ishyano angaruye iwabo nabwo isera kiriho atarapfa ngo aramubwira ati tugushije ishyano ngo bahita bamwandikira urwandiko bararumuha bamwohereza i Bugande Masaka kwa banyirasenge bagiye 59 na base wabo bandi ubwo rero niho yandereye ndakura ngejeje imyaka papa yambwiye ko banzanye mfite imyaka 5 ngaruka mu rugo kwa sogokuru kuko sogokuru ngo agiye gupfa arababwira ati mutumeho Nyiraneza mama wanjye yitwa Nyiraneza Anne Marie muzantumireho Nyiraneza azangarurira umwana w'umwana atazagwa ishyanga umusaza arapfanye urumva nubwo nari muto ntago mbyibuka neza wenda banzana ariko yaje asanga yarapfuye ndirwaho rero kwa sogokuru mbaho neza nta kibazo nari mfite ariko muri jenoside itariki 14 ubwo papa yanyibwiye hanyuma amaze kunyibwira neza ashoje ndabyibuka amaze kumfubika ikote hari ahantu ku ikawa yacu hari umugenderano munini cyane munini twarawukuburaga ukabona harasa neza noneho hari vetiveri cyatsi bita vetiveri cyari cyaragandaye cyarakuze arambwira ngo vuye nkwerekeho nguhishe aracyubura ansesekamo arambwira ati uramenye noneho ampamagara izina ryo mu bwana arambwira ati nyiragicari mwana wanjye uramenye ndakuza ugira ubwoba ntusakuze kandi nihagira ugufata ntusabe imbabazi nibyo bintu bibiri yambwiye hanyuma arangije arambwira ati bariya abana banjye nabyaye nubwo wabonaga nk'ababyara bawe gusa ni basaza bawe nimugira umugisha wo kubaho muzaba abavandimwe mu bumwe nimutabaho kandi ubwo nuko atari ko jyewe ndumva nta mahirwe yo kubaho mfite ubwo nyine yahise ampisha aho ngaho muri vetiveri ku mugenderano w'ikawa arangije aranyihaniza ati ntuvuge ndamubwira ngo yego ntago mvuga ubwo aragenda ageze imbere gatoya agaruka inyuma
arongera arambaza ngo urumva ufite inyota ndamubwira ngo yego mu mwikawa twari twarashashijemo nyine ibirere hari n'ibikobokobo nyine by'imikanana haramazi rero yari yiretse ku mivovo arayadaha ayadahisha igikobokobo aranzanira ndanywa hanyuma amaze kunywa arangije arambaza ngo urashaka yandi ndamubwane nta yandi nshaka arangije aragenda amaze kugenda nanjye nsigaraho hanyuma mu minota nk'itanu kuko namurebaga nari nubitsinda ariko mureba yahise acakirana n'igitero buriya umuntu mukuru nibyo nakubwiye ngo nta kintu kimwe kijye kibaho Imana itagiteguye nubwo bizagenze kuriya ariko Imana yo yari ibizi nk'Imana yaremye abantu si yari nabizi cyane kurenza bariya babigambiriye bishyizeho urubanza ariko Imana yo yari ibizi hanyuma rero aragenda amaze kugenda igitero cyahise kimufata kimaze kumufata bamwaka amafaranga yari afite arayabahereza birangiye bamuhereza umuturanyi we baramubwira ngo aba ari wowe wica mpambara ntago turi bumwice aba ari wowe uzamwiyicira rero niwe wamwishe noneho ngiye hahandi nari nihishe nyine ubwoba bwaranze buraza bw'abana urumva imyaka 11 nari umwana uvumbutse munini ku buryo utayinkekera wambona agashobora kubona mfite nk'imyaka nka 15 ariko nari mvumbutse ariko ndi n'umwana hanyuma hepfo yacu gahepfo yanjye gato hari nka y'umusengo itari yacu yari yo ku bandi baturanyi bacu bari inshuti ariko nabo bahigwaga iyo nka rero kenshi kubera ko nakundaga kuba ndi kumwe nayo cyane baragiye mu isambu yacu cyangwa se tugiye ku gasozi akenshi na kenshi wenda ko hejuru y'uruzi iyo nka yakundaga kungendaho yari inka nziza iyo washakaga kirisha waricaraga iyo washakaga kitarisha ukagenda ikagukurikira noneho rero iraza ijya hafi yanjye ndayibona irangije numva irabiye yabiye urumva naye amatwi y'ubwoba n'inyoni z'ibijwangajwanga zavugaga n'imvura nyinshi idahita ndavumbuka mvumbutse yanka y'umusengo inyirukaho yari yo ku rugo bitaga kwa mazuru ndiruka inyirukaho none uko nakirutse numva umutima umbwira ngo nkomeze kuruzi ko twe twadutse hejuru y'uruzi ndangije naciye hagati y'abahungu babiri umwe yitwa Kayiranga we twari duturanye undi yitwa Bugingo sinzi nimba abana baho noneho nabaciye hagati rya kote nararyiyambuye kugira ngo mbashe kwiruka ndarikenyera nsa nkurikenyeye noneho mbaciye hagati ko bari bafite imperi n'imihoro bafata ikote bafashe ikote ku bw'amahirwe yanjye riba ririnyufuye bararisigarana ya nk'ibibagezeho ibagezeho imbere igitambo barayitema ubwo nge nahise manuka niruka ngenda nsimbuka imirambo nsimbuka imikoki ndagenda nyihisha hasi mu mazi mu ruzi rwa muhazi cyane ko ari rwo twari duturiye niriwemo mvamo ninjoro maze kuvamo ninjoro nakomeje urugendo ndagenda ngera aho bitiru irwamagana hari inyarusange hari ahantu muze kwihangana ndabivuga nk'uko byitwa cyangwa uko babyitaga hari ahantu bitaga kubatwa habaga ibyatsi bita igisura hari hafi yaho intara yabanje werekeza mu kigabiro ndahagera hanyuma maze kuhagera nkihagera gutya nahahuriye n'umuhungu wari ufite igare hanyuma noneho arambona waramenya ryari igare rishyashya birashoboka ko yaravuye kurisahura akimenya ahita mfata ukuboko arambwira ngo ugeze hano gute nta bundi busobanuro urumva nari mfite ubwoba mpita mubwira ngo iwacu barantumye arambaza ngo bagutumye he ndamubwira ngo bantumye rwamagana urumva uko byari bimeze mbese ni defense gutyo mubwira gutyo ndamubwira ngo barantumye we yahise amfata ukuboko kumwe agufatisha rya gare hanyuma ukunda arakumfatisha arambwira ngo vuye tugende twaragiye turenga mu kigabiro twerekeza ahantu hameze ahantu bita mu munasa nk'ujya ku karuhayi
amanutse mu kigabiro warenze kuri ADPR ubwo aho ndi buhataruke hari ibintu biba bisinzira umuntu abadashaka gukangura ndakomeza hanyuma nakomeje urugendo ndagenda ngira ahantu bita inkamba ku gishanga kiri hagati ya nkamba na Gikaya urumva narazengurutse nyura za rutone ndakomeza ndagenda hanyuma mageze nageze ku mumama ahantu bita inkamba bakunda kwita mu basilamu hari abasilamu benshi yari inshuti ya mama kuko mama niho yari yarashatse arangije arambaza ngo biti ndamubwira ngo ni byiza arambwira ngo ni amahoro narikirije urumva umwana narikirije maze kwikiriza hanyuma arangije ndibuka ko yarize arambwira ngo ndagushyirahe we ntago yahigwaga aho yari yarashatse ariko iwabo hari ruhunda hakurya y'iwabo wa mama mugahe gato rero naraye aho ngaho muramuwe yahise abimenya amaze kubimenya atangariza abandi arababwira ngo kwa musahari inyenzi amaze kubivuga uwo mudamu arabimenya araza arambwira ngo ndakwinginze batakunyicira mu maso ihuti shaka ahantu ujya kwihisha narasohotse anyereka inzira nca mu gikari ndagenda manuka n'ubundi nerekeza wa muhanda wo hasi mu gishanga cy'abashinwa n'ubundi cy'abaraje nanyuze mu bigori ndamanuka ngera ahantu mu mirenzo ndasimbuka ngwa mu mazi yari amazi menshi mu gihe cy'imvura nawe urabyumva itarahitaga none naragiye ngwa mu mazi na amazi bita ngo ni ingarani asa nk'umugende ariko manini mu butambike bwayo ni metere ni nka metere ebyiri gutya mu butambike ni nka metere ebyiri ko ntago wayarenza intambwe naragiye mpagararamo muri ya mazi ntitaye uko hareshya gusa nagize umugisha numva hari aho ndimo gukandagira kubera ko hari harameze ibyatsi byinshi by'ibikangaga noneho uko nagahagaze inyuma yanjye nari negamiye umurambo w'umuntu wari ubambye mu giti ariko ntago nabibonye ako kanya none uko amazi ahurura njye narayatangiriye urumva yarakubitaga ndayatangira akajya aza akubita noneho amazi akimara gukubita uko nagahisha umutwe ngira ngo niba nankurikira bambure bo bahise bankurikira bari benshi cyane amafirimba avuga induru zivuga inyenzi inyenzi nimuyifate nimuyice noneho ndangije mpagararamo ngerageza uburyo ki amazuru ari bujye hejuru amazi ntangiye mu mazuru hanyuma ndangije ndegama numva ndegamye numva negamiye ikintu ariko sinakibuka noneho ku kanya yahise ruguru hamanukayo amazi yahise azana umurambo nanone ubambye mu giti uraza unyikubitaho urumva njyamo hagati uko nakagiyemo hagati noneho babandi nabo uciye ikigori akubita mwanaga mu mazi ngara kubita inyenzi uciye igikaju hari harimo n'ibikaju agicamo kabira kubita uzanya amabuye hanyuma birangiye amahirwe yanjye buriya bibiri imbwira neza ngo hari ijambo rimbwira muri Yesaya 50 umurongo wa 7 avuga ngo kuko umwami Imana izantabara ngo nicyo gituma ntamwara ngo nicyo gitumye nkomera noneho nongeye ndakubwira ngo ukuzaba cyangwa se nta kintu na kimwe gishobora kukubaho Imana itagiteguye itanakizi iyo uzakira ibibizi niyo uzapfa ibibizi noneho uko nagahagaze hagati ya mirambo urumva nta kurya nta ki iyo nagiraga inyota narasamaga amazi akanjya mu kanwa iyo nabaga ndi mu nzira nko mu bihuru cyangwa n'ahandi wagiraga umugisha wabona ikiziba ukayoza amashyi ukanywa noneho uko bagateye bya bigori amabuye ibikaju haje inzoka nini n'uyu munsi yo nyitekerejeho nibwo noneho ubumuntu bugaruka nubwo babukaza nkumva ngize ikibazo haje inzoka nini cyane y'umukara nini ifite ibirokoroko ahantu gutya nko mu gatuza birereta by'umutuku bitukura kurenza iyo shati wambaye noneho yari umukara tsiriri irazamuka izamura ijosi barayibona bayibonye bavuze induru bariruka baravuga ngo nibundi ni mu mureke ngo dore inyenzi mugenzi we n'ubundi bari kumwe ngo nitamwicira mukize hanyuma ngumamo
ya nzoka yari inyeganyije rimwe gusa igishanga kirahubangana kimaze guhubangana inzoka niba ari amatsiko yagize ntago mbizi niba ari imana yikoresheje simbizi bamaze kugenda ya nzoka iraza yaraje isa nk'imanuka ruguraho ndeba namanuka iraza irazira byindi mikanuye yari ifite ijisho ku buryo nukuvuga ngo njyeho narindi nari namaze kugwa nk'ikinya iraza neza izana umutwe iwushyira hejuru ya wa murambo uri imbere yanjye kuko umurambo wari uri mu giti ubambye noneho uko wakabambye cyari gisongo kirekire cyane basongoje noneho bisa nk'ibibambye ku buryo y'amazi atabona ukagenda neza noneho birangiye iraza yanzoka irazishyiraho umutwe hejuru iranyitegereza irandeba kundya ntiyandya nanjye sinavuga habe no gukabukira urumva nta kintu wabucyongeyeho uretse kumva kuka kahumekaga numvaga ntakiri umuntu inzoka irangije irinyeganyiza isubirayo imaze gusubirayo hamara umwanya nk'isaha yose kuko ibyo byabaye mu masaha yine hamara umwanya nk'isaha yose yanzoka iragaruka nagiye kumva numva igishanga kirongeye kirinyeganyije mpita ntekereza ngo yanzoka hari nubundi iraje ngiye kubona mbonera garutse noneho numva neza nk'ibihabza washoraga kuvamo hari mu mazi urumva ntago nari buvemo kandi hakigaragara byari bibaye ikigeranyo byari bibaye wenda hari nka sasaba z'amanywa niko nabigereranya nkurikije umucyo uko nawubonaga kandi imvura ikigwa noneho rero birangiye yanzoka iragaruka ngiye kubona mbona igarukanye intobo mu kanwa intobo urayizi sino ntobo z'imicucu ziba ku gasozi yaje ifite intobo ihishije irayizana iraza iraza iranyitegereza irandeba rifite urujisho runini intobo irazi iyishyira imbere ariko hejuru ya wa murambo umbambye imbere iranyitegereza irandeba ireba hirya irandeba irangije irongera irigendera ntabwo rero natekereje ikigendererwa cy'iyo ntobo inzoka irongera iragenda yongeye kugaruka nimugoroba nka saa kumi nari ngihagazemo nari ntaravamo muri ya mazi yaturukaga ruguru muri baraje noneho saa kumi yaje ifite agasimba kameze nk'icyugo kapfuye irakazana nako izigafite mu kanwa iraza noneho ya ntobo yakubiswe n'amazi iragenda niba yari bazaga ko nariyeho ntago mbizi irangije izana cya cyugu agasimba kameze nk'icyugu byaragaragaraga ko ari icyugu cyapfuye irakizana n'ubundi irongera irambika hejuru ya wa murambo iranyitegereza irongera irigendera igasigaho ku bw'amahirwe bigeje saa kumi n'ebyiri mva muri ya mazi kugira ngo mve murebe byagenze gute ntago nasunika nagerageje gusunika umurambo birananira nasunitse gutya mbona ntago biri bukunde icyo nakoze nk'umwana waturiye uruzi uzikoga naracubiye nca munsi ya wa murambo ndoga noneho neza nshaka ahantu ndi bukukire hatari hahandi nashokeye ndangije ndagenda mvamo maze kuvamo nahise ngenda ngira ahandi hantu ubwo nageze mu muhanda ngira ahandi hantu mva mu muhanda ngira ahantu haruguru y'umuhanda ninjira ahantu mu myumbati numvaga ari jyenyu urimo ngiye nsangamo abandi bantu numva abantu baravuze numva abana bararira maze kugeramo nsanga harimo abandi duhuje ikibazo byanga bikunda uko biri kose ntabwo ushobora kugira ikibazo ngo ukigire wenyine burya hari abantu baba bahuje ibibazo hanyuma yo naragiye nsangamo abandi bantu bukeye mu gitondo urumva byari nijoro bwari bwamaze kwira bukeye mu gitondo bumaze gucya interahamwe zahise ziza zimaze kuza hari ukuntu abantu babaga bari mu gihuru bijwangajwanga ibinyoni byitwa ibijwangajwanga bikaze kwirunda ku gihuru bagahita bamenye ko murimo bo rero aho twari turi boherejemo imbwa babonyeho inyoni boherezamo imbwa boherejemo imbwa ziraza kandi mu buzima bushoboka baho natinyaga imbwa noneho
zimaze kuza zirareha ziratubona bahita binjiramo bamaze kwinjiramo barazaba ikintu bakoze baratubaze twara abantu 47 rero imana yiribukiza umuntu iramukiza muri abo bantu 47 navuyemo ndumwe njenyine bose barapfa bararangira ndabyibuka ko bakubitaga umuntu muhoro akagwa hejuru yundi mudamu twari twegeranye yarahetse umwana uko bakamukubisa umuhoro arahanuka uko yagahanutse nanjye mpanuka urumva n'inzara yose n'imbaraga nkeya niturana hasi nawe nituye hasi nawe bose ko bakabatemye basa nk'abagiye banyirunda hejuru naje kuvamo nka nyuma y'iminsi nk'ibiri nibwo numvise nka kuka bwenge bugarutsemo gakeya amaraso yamfasheho yanyumiyeho ariko imvurigwa nsohoruka muri ba bantu mvamo hanyuma maze kuvamo nakomeje urugendo ni rurerure ndagenda nibirebe ntago nabikubwira ngo nsabirangize naje kugira ahantu bita ibutama narabanje ngira ahantu bita munyaga bakunda kuhita ngo ni mu bakemba aho naho kuba ntarahaguye imana yagize neza naho narahafatiwe ngiye ahantu mu rugo ngo bampishe umugore arabyemera umugabo arabisanga ariko wa mugore naje kukubwira nyuma wambwiye ngo ntago afite ukuntu yampisha batamunyicira mu maso byashoje bamwishe bamuziza ko yari yampishe uwo yarapfuye rero naragiye aho menyaga mpavuye ngira ahantu bita mu butama ngi cyane nishwe n'urugendo rwo kwirukanka ndi umwana kintu cyandamiraga yari amazi y'ikiziba nanywaga mu nzira aha murabyumva n'urugendo rutoroshye cyane urugendo rw'ubuzima yanyuzemo urugendo arimo dusangiza n'ubuhamya bw'ubuzima bwe ariko nanone akavuga ati hari icyo imana yankuriye cyiza ngomba kuyibukiraho hari ishimwe mfite ku mutima rikomeye cyane bw'iby'imana yankuriye rwo n'urugendo rero yatubwiraga rwo muri jenoside yakorewe abatutsi n'ibyamubayeho n'uburyo yabashije kurokoka ariko akavuga ati ni imana yo hataba imana ntabwo byari gukunda ndagira ngo wenda ati nibirebire reka tuze jenoside irarangiye urasigaye ndagira ngo wenda umpe ku rundi rugendo rwa nyuma ya jenoside uburyo wahuye n'umubyeyi wawe no kuza kukuganiriza uko ako none akabijya yakubwira neza byabanga papa yari yarakumeneye murakoze cyane narakomeje rero nza guhura na mama jenoside ihagaritswe mama mubajije buryo navutse muje papa ntago yiyakiriye mama wanjye rero ahari wenda nibikomere byinshi yari afite ubuzima yanyuzemo mama arangije yituye hasi arahwera yamaze nk'amasaha nk'atatu atameze neza hanyuma noneho amaze guhembuka naje kumubwira nari ko burya ngewe namenye papa mama arangije arambaza ati wabivanye he nise mwerekiranga muntu uko nayifashe ndi umwana mvumbutse nari mu myaka nka 15 ndangije maze kumwereka abonye ko harimo amazina yase nizaranga muntu bahise bafata nyine bandikamo bacyandika kwa kundi kwa kera ahita bibona arongera mera nabi nta kindi cyakozwe rero yaracecetse na bugingo n'ubu nubwo tubasha kuvugana kuri telefone gusa hari birashoboka ko yaba yari yakiriye ubu ni bwa mpamagara kamzinirira kambwira ati mwana wanjye matsiko yuko muzicara na wenda abikwibwirira kubwira ati byagenze urya dukora amahano na musaza wanjye birangira gutya ayo matsiko ndayafite kuko amaze igihe kinini yampamagara kambwira uzaza usure nkambwira nti ntago birimo gukunda imipaka irafunze ntabwo uje musura se ubundi kuva yagenda mbere naramusuraga ariko yarambonaga ntanyishimire agaceceka nkazarinda mvayo atanamvugishije ubona ko ari nkaho ari umwanzi wanjye nangire ntago byari byaranyoroheye nari mfite ihungabana ryinshi ariko nagiye niyakira kubera imana rero nshima imana ko hari aho navuye hari naho ngeze
mpamvu nshimi imana ko hari aho mvuye ari naho ngeze hari ikintu gikomeye imana yankoreye njya nifuza ko yagikorera abandi njya nifuza ko n'abandi batagifite cyabageraho buriya iyo tugiye nko gusengana akavuga imbabazi hari ibintu bavuga ukumva ari theory ariko hariho na pratique wowe ubwawe wishakamo ariko nanone imana itaravuga imbabazi cyangwa se ntago izavuga ngo ice hejuru mu kirere inyura mu bantu ikintu cy'ambere cyanejeje n'ukuntu nagize imbabazi nta muntu usanze ngira imbabazi nta muntu utera utambwe ngaze kubimbwira ngira imbabazi numvisha ijambo rya president nagize imbabazi nyinshi mpera kuri ba bantu bakoze bya bindi ndavuga ngo byanga bikunda reka nanye ngira imbabazi kuko iyo nazigira nari kuzaba mubi ariko shima imana ko imana mpaye imbabazi mu mutima wanjye mpera kuri ba bantu batugiriye nabi batwiciye ubushima imana ko mbana n'abantu bose amahoro ntavuze ngo uyu yitwa iki kubera ko ijambo rimbwira neza muri Yeremiya 40 ibice 40 n'umurongo wa 4 hambwira neza ngo noneho rero ngo uyu munsi ndakubohora nkukureho iminyururu iri ku maboko yawe nushaka ko tujyana i Babuloni uze tugende nzakugirira neza nudashaka ko tujyanayo urorere dore igihugu cyose kiri imbere yawe ngo aho ubona hakubonereye abari hujye iryo jambo naritekerejeho rimisomo riranyigisha nditekerezaho ndavuga ngo birakwiye ko muri njye niba numva nshaka kugirirwa imbabazi nangire kambanze nzigirira abandi nangije ndavuga ngo niba president avuze iri jambo byanga bikunda uriya mugabo numuzi w'imbabazi mpita numva ko president ari umuzi w'imbabazi muri njye niko mbitekereza uko byanga bikunda ntaga igiti kizatoha bidaturutse muri wa muzi wacu indavuga ngo president buriya nawe numuzi w'imbabazi muri twebwe cyangwa mu banyarwanda shima imana ariko yangiriye neza muri urwo rugendo rwose muri icyo gice cy'ambere cy'ubuhamya bwanje hanyuma uyu munsi nkaba ndi niyo nsaba Hasina Dorcas ushima imana ndu umunyamasengesho ndu umuvuga butumwa ndi na marayika murinzi nabikubwiye wow ubuhamya bwiza cyane ni Dorcas